Oh yes, inkuru ibabaje cyane imaze kutugeraho kano kanya. Umuntu muri kubona imbere mwese muramuzi, abenshi mu muzi kundusha abamwita Rocky Kimomo. Ayo niyo mazina ya mama yo cyane, gusa ku mazina yiswe n'ababyeyi amwita Uwizeye Mark. Uwo rero ni umusore wanyu bita Rocky, ufite ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Kugira ngo twinjire muri izi breaking news, nta kindi usabwa, buri update kora subscribe anga ku Nasho TV, ubundi tuba tubana gatanu ku kandi. Mugandi byiza ndetse n'amakuru meza aba yizewe, n'ubundi tugenda tuguhereza gatanu ku kandi. Watako rwose mu gihe aba n'ubundi waba uri mushyashya angaha, kora subscribe naho ngaho kamenyetso k'umutuku, tujye tubana gatanu ku kandi. Mugandi byiza ndetse n'amakuru meza aba yizewe, n'ubundi tugenda tuguhereza gatanu ku kandi. Ubu rero niyo tubicana ya n'ubundi kugeza amakuru ari update nguko rero. Kuri ubu ngubu rero biri kuvuga ko uyu musore Rocky Kimomo cyangwa se Rocky Kirabiranye cyangwa se Rambo, ayo si n'amazina bamwita, ubu ngubu barumaze kugera ku rwego rukomeye cyane, ubwo afite YouTube channel ifite ibihumbi 353 by'abasubscribe, akaba afite website akishaho agasobanuye, ndetse akaba ari wamamaje inzoga bita urwunge, ndetse n'inzoga bita ingufu Gin United. Ibyo byose rero ni ibikorwa by'umugabo Rocky Kirabiranye ajya tuma, n'ubundi abantu bakomeza kubona ko ari umuntu ushoboye akazi gakomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane mu kwamamaza. Kuri ubu ngubu rero yaje gura n'ibibazo bikomeye cyane, n'ubundi ngira ngo tugarukeho, ndetse rwose tugenda tubiganiro turebe ese koko ibi bintu koko byakabaye ari byo, ndetse turebe n'impamvu uyu mugabo aje gutabwa muri yombi ndetse na polisi z'igihugu. Kuri ubu ngubu tuvugana yamaze gutabwa muri yombi tayari. Ubu tugiye kureba rero, tugiye kurebera hamwe icyatumye n'ubundi atabwa muri yombi uyu musore bita Rocky n'ubundi Kimomo cyase ngombwa nyine, ayo si n'amazina bagenda bamwita gusa, koko ni nabyo kuko afite ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye uyu musore rero Rocky. Sinzi ikintu azira, gusa tugiye kugenda tubisesengure turebe n'ibyo ari byo. Uyu musore biri kuvugwa yuko mbere yuko bamufata polisi yigeze kuza kumuburira, ndetse Rib nayo iramuburira avuga ati ibyo bintu koko wabikoze. Uyu mugabo ukumureba guca ari kuzira miliyoni 20 z'amanyarwanda Rocky Kirabiranye. Yemu boss yamuhaye kontra, ndetse baremeranya ko agiye kumwamamariza inzoga nshyashya yari agiye gushyira hanze, ndetse inzoga n'ubundi n'uruganda rushyashya rwari rugiye gusohoka, cyane ko ubwo ari rwamaze kubona ko yamamaje inzoga nyinshi zigakundwa harimo n'urwunge, kandi murabizi ko nyine ari inzoga zazaga zisuzuguritse mu kuzamamaza, ndetse anazinywa bigatuma abantu bakomeza kugenda bazikunda cyane. Kuri ubu ngubu rero nakubwira ko kuba yaramamaje izo nzoga byatumye umubosi akiva muri Amerika, nawe yumva yashinga uruganda rw'inzoga, ndetse rukamamazwa n'uyu mugabo bita Rocky Kimomo, ndetse bahita bakora kontra, ndetse barahura baraganira biga umushinga n'uburyo iyo nzoga izaba imeze. Ibyo byose bamaze kubikora basinya amakontra, ndetse uyu mugabo yemererwa miliyoni 25, ahabwa miliyoni 20, ndetse zawe n'uwo mubosi. Nyuma yaho ngaho amaze guhabwa izi miliyoni 20, aragenda zishyira ku mufuka we, mu bosi amuhereza itariki yo kuba n'ubundi yasora iyo nzoga ye, ndetse igatangira kwamamazwa n'uyu mugabo bita Rocky Kimomo. Ndetse Rocky Kimomo kuko yari afashe indi kontara muri United Gin, murabizi ko nyine ari we yamamaza, ndetse abona ntabwo yabifatanya ari bibiri, bitangira kumugora. Mu bosi inzoga yari busoke mu kwezi kwa 9 itariki 2, ndetse rwose umugabo Rocky bikavugwa ko yari buhite atangira kwamamaza iyo nzoga. Mu gutangira n'ubundi hiyo ruganda inzoga ya mbere, ndetse yararangujwe kuko nyine n'ubundi ikintu gishasha namwe murakizi ku isoko, yararangujwe ndetse cyane ko n'abantu be bayiharaye, iraranguzwa koko iragenda. Nyuma yaho ngaho rero uyu mugabo Rocky we akomeza kuvunira ibiti mu ntuze mu gutwi, kandi kuko yarafite kontara yo kuba yamamaza iyo nzoga, ndetse umubosi atangira kumujyana mu nzego. Nyuma kumuburira n'ubundi yanze kumva, atangira kumujyana mu nzego zanga mu gihugu cy'u Rwanda. Mugabo rero bita Rocky mu kuba n'ubundi yavunira ibiti mu matwi, ndetse yemera kuyemerera inzego ko ibyo bintu koko agiye kubikora. Nyuma yaho ngaho rero nibwo n'ubundi uyu mugabo yakomeje kugenda arabeshya uyu mubosi, none uyu mubosi nawe abonye byanze amujyana tena mu buyobozi bw'ibanze aho uyu mugabo atuye, ari mu gasikata. N'ubundi baragenda tena baramuburira ubwa kabiri, bwo ubwa gatatu bwo baje kumutwara
ariko akigera kuri polisi nyine kuri ari umusitari aragenda ababwira impamvu barayumva ndetse nanone yemera ko agiye kubikora gusa noneho kuri ubu ngubu bitandukanye n'ibyo byose kubera ko ubu none atuvugana atawe muri yombi atawe muri yombi rero kano kanya kubera ko ibintu yaje gukora noneho ni amahano noneho yaje kuhakanira uwo mubosi ko yaje gufata ayo mafaranga ye ahubwo ko ngo ko yaba yasubiranye akaba n'ubundi ari kumubwira ngo amwamamarize akaba ariyo mpamvu atayamamaza ahubwo nuko atamwishuye nyamara umubosi we akavuga ko yamusigayemo miliyoni eshanu zonyine izindi yarazimuhaye umubosi wari uvuye muri Amerika afite ibiceri byinshi cyane ku buryo n'ubundi yaragiye gushinga uruganda rw'inzoga ndetse ngo ruje guhiga izi zose kuri ubu ngubu rero biri kuvuga ko uyu musore ruko kirabiranya rero amaze gutabwa muri yombi ndetse na polisi z'igihugu ubwo n'ubundi ari gushinjwa ko nyine miliyoni 20 yazinyujije agasezerana n'umuntu ibintu ndetse naze kubikora kuri ubu ngubu rero akaba aricyo cyaha ari kuzira hari kwibazwa rero ibintu byinshi byo bitandukanye ese koko Rocky yaba yarariye ayo mafaranga cyane ko n'umudakundwa kuvugwa mu bintu byo kujya amafaranga y'aba boss bikarangira ibyo bemeranyije atabikoze byaba ari byose byashoboka ko nanone yaba yarazire cyase atarazijya ahubwo mu boss nawe akaba ari kumubeshyera gusa nane nuko byagenda kose nago police bayasiza imufata gucyo gusa urano ko yafashwe n'abagabo b'amanyenyeri nyine n'umugabo nubundi nawe wiyubashye nago ribuze gufatwa n'umuntu wese uraho gusa nyine kuri ubu ngubu ari kuri station ya police ubwo nubundi bari kugenda baramukurikiranaho ibi byano nubundi byo kuba yajya amafaranga umuturage ndetse kumusezeranya kaza mwamamariza ikintu n'acyamamaze biri kuvuga ko rero mu gihe nyine uyu mugabo iki cyako ko kimuhamye ashobora gucibwa akayabo ka miliyoni ndetse akaba nubundi yabanza kwishyura zira miliyoni 20 cyase akaba nubundi yakora ibyo bintu gusakaza gucibwa amande na leta ubwo nubundi yaba amaze kugira ute kubi kuba kugutesha umutwe leta cyase kuba yakinisha leta murabizi nyine umugabo nubundi akundwa kuvugwa mu bintu nyine byo kuba yajya kontaraza abantu bikarangira adakoze ako kazi kubera ko afite umwanya muke wo kuba yagakora metere inzovu mwarabibonye ibyabaye kontra bayisubije amafaranga ibyo rero bikakomeza kugenda bimugira umuntu n'ubundi ukomeye cyane kubera ko yishyurwa n'amafaranga amwe n'amwe agasubiraho kubera kudakora akazi ubu rero yatawe muri yombi nyine ari gukurikiranwa ibi byaha Rocky Kimomo Wizeye Mark umusore n'ubundi wamamaye mu bintu byinshi bigiye bitandukanye ngo rero nguwo ubu ngubu yamaze gutabwa muri yombi na polisi y'igihugu ubwo n'ubundi avoka we ari kumukurikirana ndetse arebe ibyo n'ubundi bari kumushinja koko ari byo mwakunze kugenda mubyumva ko afite avoka we w'umukobwa ndetse rwose ubu ngubu niwe uri kubikurikirana ndetse bari kugira ngo barebe koko niba ibi bintu koko ari byo yaba yabikoze Rocky Kimomo Wizeye Mark nkubwira ko rwose mujya butarakora subscribe anga kuna Show TV Show kora subscribe kugira ngo tube tubana gatano ku kandi biganda byize ndetse n'amakuru meza abagize n'umuntu bari kugenda gucicikana hanze mu binyamakuru wakoze cyane kubana natwe muri update news ciao.